Funga Imerezo! Nana vutse 23 kabisa jaje hervose twara abagabo bakuru akakina muri RC Berkane muri Maroc bahinde ya parimberezamu ei barayikaraze simbuka yakurikyo bitaka icyari sas bira mutwe wagira ngo ni cumu icyo bita cumu kabisa sakura muri file kabisa arazikira igita ziramukundira ziraseka ziramwenyura zirisimbiza sinaga ibirere ziragaruka ziza hasi Senegal kimwe olala amavubi ubusa koko bimeze ku munota wa 21 ubwo ni wa 36 ababana n'abanyeburayi iyo urarata yabonye kazi imwe kompitara guhana barabanza bakagushyushya amatwi baragukosora umutwe mwiza cyane mwe iburayi cumu kabisa kumbitamo umutwe umuzamagira ngo bamunazemo bya bisasu janazwe nagasaki na za Hiroshima kamana bega umutwe we karanimana uyu muyapani ngo aravuga ati mvuye ku bintu bicyo shaka kuzongera ku bana intamba yaravuga ati murakoze murekera aho numvise ko bita umutwe nk'impongo sekuyemo umutwe wagira ngo ni kabisa n'inka y'impungu y'amahane menshi kandi uyu mutipe mamadura mine kamara ne ati mu makasera cyana kuri gatandatu naho kina kuri gatandatu akasa kabisa kwa ikipe ya Senegal bana wejo bundi 2023 atansereka turebe sirengura ya Senegal gunda gurana lagara itwara byiringiro bo mukura o sanfote reka turebe Tidiane Senegal ngabo barongeye umupira muremure narwe mu baso ya kwitsanza ryama kabisa za Ulaya umupira arawurenza no kuregurwa n'abafuye barawurengura kwa sefo atansiyo mbolenga ambolenga umupira wa muza kutero renga no kongera kurengurwa n'amavubi akabaruko bimeze ariko ntegereje kureba araje cyacu bondo n'ikiriya kigiye kwinjira wamonye amaradius nimero 22 mu mwitegereze cyane agiye gukora amateka ku isi amaradius nimero 22 uwo mwana yavutse muri 2008 ku itariki 7 z'ukwa gatandatu niwe mukinnyi ugiye gukina mu ikipe y'igihugu y'abakuru equipe senior A toye mu mateka y'isi mu ekipe bihugu abikoreye ihuye kwa mese butege Senegal iradusuzuguye ibintu bibereye kwa se butege muri iyi fase ni kwa se butege inzego z'ibanze bayita ifase amateka aranditswe muri iyi fase rwose habaye agashya imyaka 15 n'amezi 3 niyo myaka y'umwana ugiye kujya mu mbere 2020 kabisa mwacu muno shatse ayisoreza hano amateka aranditswe dukora agashya twigendera ku 70 ari kimwe cya Senegal ikibondo kirinjiye gusa twakoresha umwana nanone sinzi ni ikibondo amaradio 2008 ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatandatu yewe gaye tuzuza abana mu byuka muzi igikoma mwavutse 2008 mwibereye mu rugo mudashaka no kumva ibintu byitwa umurimo mwiturije muvuga ati imbwa cyari muto n'ubu mwanya mureke kubera stress bube breva n'umugati niri aracyafite amashereka amaradiyufu 2008 yabaye uwatsinze ibitego byinshi mu gikombe cy'Afurika cy'abatanye 17 baranagitwaye akaba ari nawe kapiteni wabo ni kapiteni w'abatanye 17 ba Senegal akina muri ekipe yitwa generation foot imwe mu makademi ya mbere muri Afurika nimero 22 arenze wangana wanza ndasuzuguwe aje murebe sasa ukuntu turika gurika we na umurenga induru zivuge sasa kibondo nuko rero uko bimeze
ibiro n'umunani ntibari hafi kura ntibari warangije urangije segonde eh ibiro n'umunani ari ngiye nange nari ndi mu kane segonde nari umugabo mukuru naro nari umuntu watuma mu manza kajya guca imanza nta gasero cyo kugira ngo ko dufite icyazo no kuri ndababaye nange ikipe yagomba kudutsinda nangange ikibazo muri fi kugera kuri siko gupfa no gufinishinga siko dushi bitego ikipe twagomba kwa twayitsinze igitego twahushije pe performance simbi ariko kantu nyine ka exception kandi urebe Senegal amahirwe yabonye nyine wa mugani wawe n'abana bakuriye mu academy bakinye burayi babonye chance nke ariko bari yaranje igitego bagikuramo kona ya nyuma ishaka gutuma urwana rugombora muhaguke ndabona bakinye bakize ntawamenya reka turebe musenge turebe zamuro safu Funga mu mutwe w'icumu shimangira kabisa nka dosi ya gatatu ya corona runda amasuka amafire ziranyeganyega ziraseka zirishima zinaga hejuru amavubi kimwe Senegal kimwe olala kabisa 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 nibyo twababwiraga tuvuga duti mwe musohoka murajya hehe kwaba basore bashobora kubikora karaga mu mutwe mwiza cyane ku ipoto ya mbere arawuyobye neza cyane umuzashyira umuryango rwose sogokuru yajyaga n'umakambi ati niko sha genda ungire hano hantu mpagararire uvuge ko ntabonetse urebe ko wumva ikiganirwa sha kabisa duteje impinja kwe attention reka turebe abahungu bagombore batubabarire rwose gowo awukina nabi umupira arawirengereza ni kona y'amavubi iminota ni mirongo irindwi iminota ni mirongo irindwi mu kadomo harabura iminota makumyabiri uru rukino ruri kubera ngaha rugahera reka turebe kona y'amavubi igiye guterwa na Christian Ishimwe Christian Ishimwe atasara izamuro kongera umutwe neza cyane bakiza izamu jihada sobya mu biranga atansiyo jihada asize umupira kwa lag kurani rw'ibumoso byiringiro lag sera ekipe ya san vikens muri sweden atansiyo bari bakoza amakosa ariko jihada arabwo bakatekiza izamu neza cyane fiakre ntwari atansiyo gonga n'umutwe umupira wigarukira kwa kapiteni Cy'U Omar Ndiaye kapiteni Cy'U Omar Ndiaye abantu bategereje kuri uwo mupira wa mbere uwo bita amaradiyo ufafata dore ngo warawubibye dore ngo uwari kuramurengana amaradiyo mpira ubaye muremure cyane mpira kwa mwingi ibi mpira umwana muremure agenda murengana kabisa no gutera kamera za muri rya fiacre ariko abasenegara bari n'abasore ukireba kiri hano wagira ngo gifite nka makumyabiri
2025 kano musore pe ari umutse rompe tumeze neza gifite tai baba na basadio mane barari amasami wa marabana biri by'imiravumba barya hari ya by'amasombe by'iwabo birabakomeza yatari aya asiri umupira nyuma gato cyane kwa mitima Isaac akina muri Reshiporo season pire nyuma gato cyane kwa mutsinzi banje zimi attention asiri umupira kwa Niyonzima Olivier se kwa Chiyovu passe kwa Mbolenga attention sefo subiza inyuma kwa mutsinzi banje zimi attention anje asize umupira kwa sefo Senegal yose iri mu gice cyayo inyuma kabisa baracungira ku makawunta imberezo mariko bakiza mu Senegal pira gonga no mutwe barashakisha jadara itwara ashira umupira kwa sefo sefo arayipasa ayifunyisha agatuza attention Mbolenga murani ku buryo afite kona Mbolenga aracagunda gurana n'aba Senegal akora amakosa ni kufa Senegal nyuma gato cyane kurani rw'ibumoso kufa ikipe y'igihugu Senegal kurani rw'ibumoso ikosa bakoreye Cher Tidiane CDB nibyo minota 74 nine Senegal ifite kimwe kusaje barwani ari na kumwana wo mugatsata mu gisha Didier Taichi nawe ntabwo ari mukuru n'umwana wo mu 2000 nakaba yinjiye mu kibuga kabisa nimeri cyana mugonga simbura akaba rero yinjemo Sancho Semende asimbuye nshuti Ashimen nshuti no se nibyo akaba rero ari ko ngoko gahunda zifasha birumvikana neza cyane iminota yo tumaze kugera ku minota 77 kimwe cya Senegal Lio de la Teranga aba bana b'i Dakar ku busa bw'u Rwanda hanyuma ndabona muhajiri yinjiye mu kibuga muhajiri yavuyemo oya ruboneka aracyarimo kapiteni aracyabo nibyo ni jadu vuyemo yababa ndabona aramukandagiye anje ari wambaye igitambaro yes. Nibyo havemo jadu jadu baramukandagiye ahita ajya muri ro umuvandimwe akaba yitwa Muhajir Hakizimana sero ekipe ya Police Football Club ari kwa kocha Mashami akaba rero ko ameze lengo rafa vuba umupira atase kwa ruboneka ruboneka sizo umupira kwa anje ara gucenga neza cyane musinzi Ange Jimmy confidence nyinshi cyane tubeka passe attention Majiri attention bari zamukira bihuta baramukandagira Ramazan Nibizi namubonye niwe Nibizi Ramazan sore equipe ya APR Football Club akaba rero nawe yagezemo ubwo asimbuye nde yasimbuye Gilbert yasimbuye barafine Nibizi Ramazan kabisa akabaruka rero bimeze kabisa Nibizi Ramazan kipe yo Senegal giye kongera gusimbuza mu kanya gato cyane umusore wa 2009 akaba ari uwitwa Suleiman Faye akina muri Real Betis muri Spain kabisa akaba simbuye Sambu Junior Bully akaruko rero bimeze kabisa akaruko imeze Suleiman Faye mpeti wa 2003 kabisa chobundi chobundi minota 79 Senegal kimwe amavubi ubusa tengo umupira gonga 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 amaradiyo fumo kubita ikintu umusifuzi rwagati ni mukomeze barazamuka bihuta cyane Pape Ndembadio pariko kizamu neza cyane mitima gonga diwe gonga gundagurano gonga n'umutwe kuraho wa mwana waracaryamye hasi amaradiyo fu agonganye n'abantu bamaze gukura hano arajegera rya muhasi cyo bita kabisa umubiri uracyakura akaba we rero n'abasore bamaze gukamuka kabisa imace ikomeje kugenda izamuka kuri ubu ngubu umukino ukaba ugeze ku munota wa 83 Senegal kimwe cyatsinzwe kabisa na Kamarara mine ku munota 66 u Rwanda washoje ibitego byinshi ariko aracyafite ubusa Ajima Kapteni wa Arsenal Ramos Riga Kapteni wa Arsenal Martin Odegaard Komoka he muri Norvege
muri Norvège. Martin Odegaard niwe wari ufite agahigo ku isi ko kuba yarakinira ikipe y'igihugu mikino ofisiyeri agakinira ikipe y'igihugu nkuru ekipe senior A ari muto yabikoze afite imyaka 15 iminsi 250 ako gahigo ka Martin Odegaard captain Wasen gakuwe n'uyu mwana turi kubona imbere yacu ibintu bikomeye ibere muri no fasi yandi se butegeye birakomeye cyane erega bashobora kuvuga bati abanyamakuru barahuhantu wageje mu mace nimuze tubahishimwe ko namwe cyangwa se muze mutange interview yari makeki munyakirimbe ko mwari muhari kuko nta kindi cyabigaragaza ko wari uhari warwana no kwifotoza nta proof barabati nyamuneka muze turokuruje ari bimeze ico gihe mutubwire uko yitwaye uwo mwana ako gahigo amaze kandiko ajya muri Guinness doroko FIFA igomba kudutuma mu Busuwisi tukajya gusobanura uko twabonye iki kibondo tugatanga raporo n'abanyamakuru b'umwuga umwibutsa ko nitwe ni kuko iyi match ari indi radio se yayogeje si radio Rwanda na televiziyo Rwanda wenda wari kwegeza kuri televiziyo Rwanda Olivier na Mugaragu na abanyamakuru bane ewa cyahoze ndishimye pe atansiyo reka turebe Senegal bari zamukira ngo uwo amaradiyo ofu atansiyo umupira baramutwara umwana aracyari umwana aracyari kibondo turebe Didier aramucenga ariko umupira baramutwara bari zamukereza cyane Papa Demba Diofu atansiyo sho turashaka gute imbere zomu ishoti kura mabera tabari ishoti remere rya ritani umufari wa shoti diana sidibe biracya kwemera zomu ry'amavubi ishoti Papa Demba Diofu ariko biranga falale atari kabisa atari yewe baba we kipe y'igihugu amavubi ekomeje ku ruhande rw'ikipe y'igihugu ya gushaka uburyo yakwigobotora iki gihugu cya Senegal ariko byabaye akazi gakomeye Senegal iracyasimbuza uyu mwana ugiyemo wambaye Pape Dauda Dionge akina muri Dar es Salaam de Dakar ni iwabo na 2006 noneho mugenzi we yambaye kangahe 18 ewe akina muri generation 4 nawe yitwa Idrissa Geye nayo ni wa 2006 n'abana batoya nafango aba bana bose bagiyemo bafite imyaka nafango aba bana bagiyemo bafite imyaka 17 sibyo se bafite 17 bose bakina muri generation 4 niyo academy ya mbere Nwango bakina muri generation foto bakina na kino gipeti nyine kino cya Maradi Youth ni nawe kapiteni wabo matanyije 17 batwaye igikombe cyo bundi abantu bagiye kwatsinze Maroc 2-1 igikombe cya Afrika cy'abatsinze 17 cyaberaga muri Algeria bagiye miminja barabwira ati namwe mujye kwikinira akabaro kwemeza rero attention iminota yo irakomeza kugenda yicumacuma season pire nyuma gato cyane ku muzame Pape Mamadou Sy attention awutera n'igihunga arawurenza umuzamu muremure cyane ukina muri AFC Serengo mu cyiciro cya kabiri mu Bubiligi turi bushije iyi kipe iradutsinze minota yanagiye 87 kabaye minota 87 bigaragara yuko Axel aca nirangira njye kwicereza njyewe ye weekend ntago njye ngukomeza ibintu njyewe njye kwicereza ese amafaranga bazayarya ryari yema ngiye gucereza ariko njyewe ibindi simbizi nushaka stress no rwose cheza mwese dutsindwe tunaryamye abantu nibishime kwishima ni iki se ugiye kuba nka safe twagarikiye intero bakigera guceza none byagenda gute ko atari njye nyirabayazana none se konzi ko uyu mugoroba ni nombe utaceza wenyine ngenye hari umwari wahoze umbwira hano hasi umva wari umbwire rugango uraze rwose tujyane nta sirokere mu byo mbyina ndabyina amapiano nta sirowe nta zuke nta kindi kintu ukeneye umugore iruhande rwe twigera gutya ariko siko twa ariko siko wagira ngo mbikora hici nge ewe atase mbere zo wa mwana yaratsinze ndajya marufata fiakre amaradiyo fiashatse kwandika amatekano aramburo bariko fiakre umupira uburebure bwe buramufasha awukuramo
Umwana mutoya kabisa w'imyaka 15. Senegal kutwajya aho muri miro kabisa. Senegal dufatiranye n'agahinda ko guterwa zamaga. Iri kutugarika na duteza abana baba we. Baba we. Nizere ko wayobora umupira murimo kumva akagasuzuguro. Ibintu bigomba kwigwa mu maguru mashya bigacika wa mana ranteri. Atasimerezo! Senegal inteko y'abana ba Senegal inteko y'abato itetero ryo muri Senegal rikaba ryimukiye hano mu ifasi yahuye itetero kabisa ryimanukiye hano inteko y'abana itetero rirahagaha ririmo riratugaragura baba we abana bato cyane bindi bavuga ngo bana mukunda iki bakavuga ati bombo na shokora nabo barahanga ibitamba mbuga impinja les enfants mu gifaransa les bebés badusuzuguye baduhinduye icyayi pintu nibiki mwabantu mwe kabisa pintu nibiki mu wakabyaramo bantu b'impinja besho bundi abantu ndabona cyetse tubigize nko gukubitana bacingo ni nka bazitagura ntaba tabahukamo Ariko twumva ko badusuzugwe babana. Abantu ariko twumva hano hirya kwa Eric hano muri bantu baradusuzugwe koko. Muri City Snack tusuza cyane. Ni nzira ko ameze neza. Ambwira ati arimo ka karaoke mukanya mushatse mwaza. Aturahagera cyane. Hanyuma shiriye hariya. Mu gapuriko naho avuga ati namwe muze kuhagera ya masaha yashyizweho muze kwa mwahageze nabo tusuza cyane ibi bihe. Aho na hano se na ma night club meza rahana. Kandi mwe muri Casa Hotel. Hariya kwa manager Justin. Aho baba twakiriye bavuga bati hari se waryamye mugubwe neza cyane kandi nabonye kabisa rori mu cyumba byo hotel bande ejo ndeba imodoka zico hari ya numva nezerewe cyane mu mutima yewe ngo ndakwishima kandi hirya no hano muri huye hari amashu agiye atandukanye kabisa uraza kwa kata hose akaba rero ariko ngo ukomeze attention abantu batangiye gusohoka muri stade nyamara byose biracyashoboka umupira urarenga ni kona y'amavubi mwe muretse gusohoka babona twishyuye wowe muretse gusohoka babona twishyuye kona y'amavubi igiye guterwa na ribi n'ibizira madan foden rama arayizamura chachi nyamaswa chichizamo pape mamadu chila ufata chizama kwe jami numupura kabisa emino tenyo njera ikabije dakika za majewe izi emino tenyo njera kabisa ekawa omu sifuzi kabisa arimara yere kana kawazamu ye abana bagabana abana bakiri muri UNICEF ugerageze abana wakubita bakugusenga ugerageze uri mvugo turasuzugwa ni ikipe y'igihugu kwasuzugwa ibi ushaka ibindi bintu uvuga kwasuzugwa itetero nanone nawe kamera Senegal yadusuzugwe bro abana batarageze imyaka 18 imyaka y'ubukure imyaka y'ubukure abana ntabwo bakwinjira mu kabari kandi ayo bunogo hariya tugiye gucenga abana bemerewe gucenga abana abana batoya UNICEF yanagukubita wanafunga anyways ni kipe y'igihugu ariko yadusuzuguye pe akabigase kwa kesi batukoreye amarekoro badusimburije mabana badutsinze baducenze uribaza ubu twebwe bizamera neza mu gihe kiri imbere kwa nta hari kize bizaza atansiye reka turabe mwana wa mugatsata tayiki arayifunga imbere zo byari bikomeye mbere za Senegal kabisa yari ijya kugombarwa n'uyu mwana w'umugatsata kabisa uwo bita tayiki kwedura kabisa imitsi yo mwita kubwira ikirenge ati batayari akavinga borodazempota yari yagerageje ariko urara amahirwe make biranga
aho ya mu mupira ibintu byose nago yabikomeye abantu ne babikomeza hari igihe batuganira ibiganiro bitebyamo kugira ngo biryohere abantu kugira ngo banishime biri abantu bajye bishima cyo yoko Senegal ari igihugu cy'ufite cyangwa tugikunda ikipe y'igihugu iri kudutsina Senegal ariko nabana iyo ariko biduhi isomo n'umukoro dufite ikibazo gikomeye kabisa imaze nk'ikipe kwari kudutsina ni kibazo gikomeye cyane ariko nta kundi ubwo imbere ni heza twizere ko hari kiri gukorwa sinabonye se hari selection natwe z'abana sitangiye mu gihugu eh cyane eh ziriya bagomba kuvamo abana bagashyirwa mu centre bagahabwa ibikenewe bakitabwaho ubundi mu myaka iri imbere natwe tuzajya tugarika kabisa nkizere cy'iyi mondiale competition igiye kuza nibwo bwo bafite eh turamanukana na Zambia na South Africa nyuma Oya Zimbabwe na Zimbabwe na South Africa hari na Nigeria mu itsinda ryacu ubwo hazaza ba Victor Osimhen n'ibindi aya hari katero ku mere hafi kurangira irafi kurangira ni kufa ya Senegal attention mbere gato cyane kurangira uburyo isho tumufandimwe cher Tidiane Sidibe musorokena muri azamu ya muri Tanzania ukina kuri gatatu ya Senegal yarugerageje uburyo ariko biranga mpira guterwa na ntwari ifiacre atero mpira muri mura shati shala gonga n'umutwe bamukira nabi imbere zo wewe mpira amukura mu maguru abantu babiri baryamye hasi bagonganye impanuka ikomeye ariko musiza ati mukomeze zamura umupira imbere zo mukona mavuri atara mavuri kabisa aba nindi kona niyo mahirwe navuga ngo ya nyuma ndabona ari umukinnyi w'umusenegale wagonganye n'umukinnyi w'amavuyi baryamye hasi ari babiri babaye cyane ni lage bababaye kabisa lage ndetse n'umukinnyi w'umusenegale ntabashe kubona neza bakaba bari kwitabwaho rero n'abaganga ku mpande zombi iyi ni kona igomba kurangiza match kuko twinjiye mu minota gatanu w'inyongera kandi hasizweho intebe bivuga ngo chance ya nyuma sefu arimo aravuga ati Ramadhani banza witonde twipange sefari kumwe ati tuyipasanye sefari kumwe ati reki ikona tuyipasanye uhindure bara ariko twabanje kwihererekanya neza niba taje kumubwira ayitera bashobora kuba babaye cyane bashobora kuba babaye cyane kubera ko ndabona Axel cyo bagiye kuzana n'ingoma